Kristo bavandimwe, iki ni igihe cyiza cyo kongera kumva neza ubwiza bw'ingabire itagereranywa y'urukundo rudashira Imana yaduhereye mu isakaramentu ry'Ukaristiya. Ukaristiya ni umutima wa Kiliziya. Ukaristiya ni urwibutso rw'ubuzima, urupfu n'izuka bya Yezu Kristo Umukiza wacu biturirwa mu misa ntagatifu. Misa ikaba ikoraniro rihebuje ry'abakristo bakikije umusaseredoti, bateze amatwi ijambo ry'Imana kandi batura igitambo cy'Ukaristiya nk'uko tubisanga muri Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika. Misa ni igitambo kimwe n'igitambo cy'umusaraba, kuko kuri alitari kimwe no ku musaraba ari Yezu ubwe witura Imana nk'igitambo. Mu gutura igitambo cy'Ukaristiya ntituba twibuka ibyabaye mu minsi nyabutatu ya Pasika gusa, ahubwo tuba duhimbaza iryo yobera muri ako kanya mu gihe turimo. Igitambo cy'Ukaristiya koko ni igitambo cya Kristo ku musaraba gikomezwa muri Kiliziya uko ibihe bigenda bisimburana. Yezu Kristo yasabye abasaseredoti ko ibyo yari amaze gukora kuwa kane mutagatifu nabo babikora mu bihe bizaza nk'urwibutso rw'ububabare, urupfu n'izuka bye ubuziraherezo. Yezu Kristo aduhora iruhande mu rugendo turimo rw'ukwemera, bityo akatubera ifunguro nyaryo mu nzira y'ubutungane ituganisha mu gukunda Imana, tubaho mu kuri kandi tubana mu mahoro na bagenzi bacu. Ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Luka itubwira ko Yezu amaze kuzuka yabonekeye abigishwa babiri bajyaga Emawusi. Abo bigishwa bagendaga baganira bafite agahinda kenshi kubera ibyari byabaye i Yerusalemu babamba Yezu ku musaraba. Yatangiye abasobanurira ibyanditswe na Musa n'abahanuzi byari bimwerekeyeho, hanyuma ajya kubiyereka igihe cy'imanyura ry'umugati. Ibyo bisobanura ibice bibiri by'ingenzi biri muri buri gitambo cya misa, aho amasomo twumva abanziriza igice cy'Ukaristiya nyirizina. Gusobanukirwa neza n'ijambo ry'Imana bituma twumva uwo duhawe, Yezu mu isakaramentu y'Ukaristiya. Bitwumvisha mbere na mbere isezerano Imana yagiranye n'umuryango wayo rikomoka ku kumva ijambo ryayo no ku maraso y'ibitambo by'ibimasa Musa yatuye aturira imbaga y'Abisiraheli agira ati: aya ni amaraso y'isezerano Uhoraho yagiranye namwe, bishingiye kuri aya magambo yavuze uko twabyumvise mu gitabo cy'Iyimuka Misiri. Mu isomo rya mbere. Isomo rya kabiri ryatubwiye ko amaraso Yezu Kristu yameneye ku musaraba asumba kure agaciro amaraso y'ibitambo bitwikwa, kuko amaraso ya Kristu aturonkera ubucungurwe bw'iteka. Ivanjiri twumvise yatubwiye ko Yezu Kristu yafashe umugati akawumanyura akabahereza abigishwa bagira ati mwakire iki n'umubiri wanjye, hanyuma agafata n'inkongoro akayibahereza avuga ati iki ni amaraso yanjye y'isezerano. Ni Yezu wese rero uri mu gisa n'umugati no mu gisa na divayi. Niyo twahabwa igice cy'Ukarisitiya niwe wese tuba duhawe. Niyo mpamvu tugomba kwakirana Ukarisitiya icyubahiro cyinshi, kuko aba ari Yezu Kristu wese duhawe. Ni Yezu Kristu wese muri tabernakulo aho dushyira Ukarisitiya zasigaye nyuma yo guhazwa. Ni Yezu Kristu dushobora gushyira abarwayi cyangwa se abakristu batashoboye kuza mu gitambo cya misa. Yezu Kristu uwo nguwo niwe dusanga iyo dushengerera, ni nawe tuza gutambagiza uyu munsi, twerekana twese ko twemera ko ari rwose mu gisa n'umugati no mu gisa na divayi, tukamujyana iwacu, mu bacu, mu mateka yacu, kuko tumukunda kandi akaba ari Imana yacu. Nibyo tuza kugaragaza dutambagiza Yezu mu isakaramentu ry'Ukarisitiya. Ubwo gutambagira kwerekana Pasika y'urupfu n'izuka bye n'urugendo nyobokamana dushaka gukorana nawe, we mushumba wacu. Yezu yifuje kandi ko abasangira Ukarisitiya bagirana nawe ubumwe budatezuka. Yabivuze agira ati urya umubiri wanjye angumamo nanjye nkamugumamo. Iyo ni Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 6 umurongo wa 56. Uko kugirana ubumwe nawe bivuga ko duhora nawe mu mateka ye yose, mu buzima bwe bwa hano ku isi, mu rupfu rwe no mu izuka rye, ndetse no mu kuba ari iruhande rw'Imana Data mu ijuru. Bityo rero umukristu atura igitambo cy'Ukarisitiya kugira ngo asingize Imana akunda, ayishimire ibyiza byose yamukoreye n'inema zose yamuhaye, akayitura asabira abanyabyaha kugira ngo bakire, kandi asaba n'Imana kumukomereza ineza yayo. Nka Yezu Kristu, ubuzima nyabwo bw'umukristo ni ubwo kwitangira abandi, kwitangira umuryango wawe, kwitangira umugore wawe cyangwa umugabo wawe, kwitangira abana bawe, kwitangira umuryango w'abiyeguriye Imana urimo, kwitangira Kiliziya cyangwa se kwitangira igihugu cyawe. Igikuru ni urukundo rwitanga buri wese aba afitiye abandi. Mu gitambo cy'Ukarisitiya twamamaza urupfu n'izuka bya Yezu Kristu kuzegeza igihe azazira mu ikuzo. Ibaruwa ya mbere yandikiwe Abanyakorinti umutwe wa 11 umurongo wa 26. Icyo gitambo Ni ingwate y'ubugingo buzaza, aho imibiri yacu nayo izahabwa ikuzo ry'ijuru. Guhimbaza urwibutso rw'umukiro bikomeza ukwizera kwacu mu izuka ry'imibiri n'amahirwe yo kuzongera guhura n'abavandimwe badutanze kwitaba Imana barangwa n'ikimenyetso cy'ukwemera. Ukarisiya ni isoko y'umubano mwiza wa kivandimwe. Abahawe Ukarisiya baba biyemeje kuba ibimenyetso n'abahamya b'urukundo rwa kivandimwe. Mu kuyihabwa dusaba Imana kuduha kuba ibimenyetso nyabyo by'urukundo rwa kivandimwe. Koko rero, kugira ngo twinjire mu ibara ry'Ukarisiya, tugomba kujyana ubusabane na Kristo n'ubusabane n'abandi mu rukundo. Ibyo ni ngombwa kuko Ukarisiya ari igitambo kivuye muri Kiliziya mu muryango. Ni isangira rihuza abavandimwe, rikabaha imbaraga zo kubaho no gukomeza kubaho mu rukundo. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, umutwe wa 2, kuva ku murongo wa 42 kugeza ku wa 47, kitubwira ukuntu abakristu ba mbere bari baramenye izuka rya Kristu, babagaho basenga, babagaho bumva inyigisho z'intumwa kandi bakabana kivandimwe. Ubwo buzima bwerekanaga abantu bari batunzwe n'Ukarisitiya. Ukarisitiya iduha icyerekezo cy'ubuzima kuko idufasha kumva neza ibintu by'ingenzi biranga ubuzima bwa buri wese. Ukarisitiya idufasha mbere na mbere kumva neza agaciro k'ubwigenge bwacu. Ubwigenge bw'umuntu bugizwe no kwakira Imana, akaba ari igenga ubuzima bwacu. Imana ishaka ko umuntu yayakira, akakira isi n'ibiriho bivuye ku kwemera k'umutima we wuje urukundo tuyifitiye. Uwo mutima uzi kwakira ni ikimenyetso cy'ubwigenge bwacu buba bunyura muri ya nzira Imana yashatse ko umuntu anyuramo, agira ati yego ndabyemeye, ariyo amen tuvuga iyo twakira Ukarisitiya. Iyo tuvuga amen tuba tugira tuti nzi ko uwo ndi we n'ibyo mfite byose ari we mbikesha, kandi ni byiza ndabyemeye. Paulo Mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyagalati aravuga ati mwebweho bavandimwe mwahamagariwe ubwigenge. Paulo yandikiye Abanyagalati umutwe wa 5 umurongo wa 13. Mu gihe cyo gutura umuntu yiyaka ibintu atunze akabishyira kuri alitari, bikaba byerekana ko dushyira Imana mu mwanya wayo hejuru y'ibyaremwe byose. Urakunda Uhoraho Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'imbaraga zawe zose. Igitabo cy'Ivugururamategeko umutwe wa 6 umurongo wa 5. Umuntu aba yerekana ko yishimiye kwiyakira abikuye ku Mana, ko rero atiyigize kandi ko akunda iyo Mana n'ibindi biremwa byose biyikomokaho. Imana ituremana ubwigenge bw'umutima yaduhaye ubushobozi bwo kuyakira cyangwa kutayakira yo soko y'ubugingo. Bityo rero biriho byose bigomba kutuganisha ku Mana kandi bihora bitwereka Imana. Ikandamizwa ry'abantu n'intambara mu isi bikomoka ku gushaka kwiharira no gutegeka abantu uko ushatse. Ukarisitiya Itubwira ko tugomba gusangira n'abandi ibyaremwe, dushyira hamwe ubumwe, ubuvandimwe, dushyira imbere ubumwe, ubuvandimwe n'ubutabera. Muri konsekarasiyo no mu gihe cyo guhazwa, Imana duha kumva neza agaciro k'ubuzima bwacu. Ahangaha Imana yashatse gusubiza ikibazo twese twibaza: mbereyeho iki? Ikibazo twibaza, agaciro k'ubuzima bwanjye ni akahe? Imana yashatse kutwereka agaciro k'umuntu katava mu byo atunze, ko agaciro k'umuntu katava ku mbaraga z'abazi cyangwa se mu byo akora, ariko ko agaciro ke k'ibanze kava muri we. Ubuzima ni impano y'Imana, kandi igisubizo ushobora kuyiha ni igisubizo cy'urukundo, cyo kuyirekurira no kuyishimira. Imana itwumvisha ko tutari abantu gusa, turi n'abana bayo. Ukarisitiya ni isangira ryo mu gihe kizaza, ritwibutsa ko uko guhura kwacu kuzarangirira mu buzima bushya iruhande rw'Imana. Tubona ku musozo rero, ikindi Ukarisitiya itwibutsa buri gihe ni uko dusabwa kubana na bagenzi bacu mu busabane nk'abavandimwe. Ukarisitiya ni isakamento ry'ubumwe n'ubuvandimwe Imana iduha muri Roho Mutagatifu. Izo ngabire bigatuma imibanire yacu iba myiza. Ni imbaraga z'umutima zituma dushobora kubana mu bumwe muri Roho w'Imana, tukaba twashobora gukunda n'umwanzi wacu. Abakurambere ba Kiliziya bavugaga ko udashobora gutandukanya isakaramentu ry'umugati na divayi n'isakaramentu ry'ubuvandimwe. Ubuvandimwe nyabwo nibwo butwereka ko twumvise agaciro k'Ukarisitiya mu buzima bwacu. Ubukire bwose bw'isi bwagombye kutujyana mu kutwumvisha ubuvandimwe tugomba kugirana. Ukarisitiya iha agaciro gakomeye imirimo y'abantu. Umugati na divayi bihindurwamo umubiri n'amaraso bya Kristo bikomoka ku mirimo y'amaboko y'abantu. Ni ibintu rero biha agaciro ibyo dukora byiza byose. Nta murimo mubi uriho iyo uwo murimo ukiza, iyo uwo murimo wubaka. Ni icyubahiro gikomeye Imana yaduhaye. Mu gusoza, Musenyeri Filipo rero asoza aturarikira kuzajya i Butare kuva ku itariki ya 4 kugeza ku ya 8 Ukuboza 2024, mu ikoraniro rya kabiri ry'Ukarisitiya rizaba ribereye mu Rwanda. Rizerekana ubuvandimwe bukomoka ku Mana. Imana yatwitangiye ikatwiha mu Ukarisitiya, kandi ikaduherekeza mu rugendo rwacu rw'ubuzima. Mugire amahoro y'Imana.